Yanjye urandebera mbwiye akasa rwose muri runo rugo, inzara yanyishe n'iki mu mukandara, ariko niho hahandi aramboneka nze nkwereke. Jesus! Jesus! Musaza afite imyaka mike cyane kuri poromosiyo ya leta. Chéri, chouchou pe, ibirayi bitoki. Kimukogaga ibirimo yibi byose uzuhashye. Umugore Ndakuvuga umusinga kazaga kwitwa n'inkuba. Umugore ntanyishe. Yawe bazakubwira. Chéri, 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 mon bébé. Ndi umusingakazi. Mon bébé. Mobe bibiki munshake ndi umwana uza kunyicisha inzara aho. Muzanye inyama kuri mobile money. Kuri mobile money. Kuri mobile money. Ibyo se babirya mu ki? Babirya mu ki umuntu ariye? Ubu wanzanye ngana gutya. Wanzanye ngana gutya. Ubu nta bafite abazimuguriye. Bafite. Ushoboye gushinguka imbere. Madamu, sansunika nakubashye. Eh, wahise nkakwereka, we nkwereke, we nkwereke. Have nakwemeza. Subira mu nzu, subira mu nzu. Uransubiza mu nzu wowe? Ubu we nakwereka, nakutega ngutega ngucanga. Umugore aransuzugura. Umugore ansunika ingofero Nkagushyiramo. ivemo. Nkagushyiramo ariko. Umugore aransuzugura. Nimba uri umugabo ugaruke mwa iriya nzu. Oya. Gutya gutya ndahita nkwereka. Mushatse ufite imyaka 18. Iyo 18 wanzanye ndi umugore Ugura w'amataye. igitenge ronda ni ya bitatu atanu. Wanzanye ndi umugore w'amataye ufite amahoro. Umugabo w'igikwerere Ura urambaye zeru. ugikwere. Umaze kunyicisha inzara, ibisuko byaraboze, byarashaje. Ajye kugisha inama Ariko- umuvandimwe wanjye. Yashatse akuze. N'ubundi bakugira inama zo kuva mu kabari muhahe, ndakuvumya. Yego! Tuba turi guterana utuntu tw'imitoma umwana n'umugore wanjye. Kandi n'urutare bari kuguha ibintu by'amajido se niyo mitoma? Shuri nsigaye mwigisha karate. Eh, Yewe. sikucakamutse zikura umuntu w'umugabo Umugore wa erega buriya nakuriye kwa Karirosi hari amagateka. Madamu Tamusani. Muraho. Muraho ma. Ugasubwura indi uvuga mwari mu rugo rwanjye rwagutana igikomara. Ni umugabo w'igikorere mushuti wanyu. Uraho. Bayita Komera. Papa Bidori. Umva nkubwire rero. Eh, Bwa mbere n'ubwa nyuma nkubona mwa runo rugo. Byagenze gute? Mvuze ngo iki? Byagenze bite se kandi? Jya uvugana n'aka kasamutwe, ujye nkubura mu rugo rwanjye. Things say they wise. Jya nkubura mu rugo Mugore. rwanjye. Woman! Tubyumvikane. Umugore kandi ujya kumushaka nakubwiye. Ndamwikosora, sinabwiye ko nakuriye kwa Karirosi mu gatenga. Eh, Hano arabafataga cyane. Ariko ntabwo navuga wajya umuzanira ibya tete. Ayinyawe. Kabura mu Nawe se nkwereke. Eh, ubwo rero njyewe rero nakuba. Ndakwikubitira. Banza muri by'urugo rwawe ndabagaruka. Genda ndamwikubitira. Eh, rwose Cishwa ha. We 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 we. Ufite guhayicishwa. Cishwa ugenda wagiye. Ansuye umugabo mugenzi wanjye dukorana mu magaraje. Umva rero. Umugore wanjye twagiye tuvugana neza. Wavuye iwanyu umeze nk'imbwakazi. Urumva? Nkuguriye igitenge dore amagwede. Hanyuma wanzanye ngana gutya. Kinguka imbere. Mana yanjye, ndagiye. Ajye kuranga sake mu mwanya wanjye. Umva, izi sahani zo zira ku kazi ko nanjye narashaje. Ati, wakira ibiki? Wakira ibiki? Izi saha nibwo uva ku kazi, eh? Urumva saa sita nariye iki? Izi saha nibwo uva ku kazi? Wari uri hehe? Wari uri gukora iki? Ziba, ndakubaza ngo izi saha nibwo uva ku kazi, wari uri he? Bwira, cururuka ibiki? Ziba, ziba, nakubwiye ngo ndakubaza wari uri he izi saha? Wari uri he? Mana yawe, ibiki? Nakubwiye ngo tujya mu nzu ibiki? Banza ubwire ahantu wari uri izi saha. Abo kwa Gasake. Izi saha. Mukomere kwa Gasake. Bakomera ibiki? Komera muvandimwe. Agase ko mbona kisize amavuta. Kamaze. Nimba narashatse iki, nimba ari ivubi, nimba ari Nanjye bushake. ibyahango hariya ngo narashatse, wumva ndakubwiye ngo Nakubujije ziba, gushaka utarambwira umugore bureshya uri izi saha. nk'igipfunsi. Yanga, ngo uri kurira imyaka 18, uwanjye ahangeze dore ameze nk'intumbi y'ihene, arenda kunyica. Nawe se nuko, nawe nuko. Ngo warashatse. Babwira. Mwiriwe. Dore papa bidore wenda Gasake yatwunganira. we. Dore barenda kumuhitana. Mukomere, mukomere. Akagore yashatse kamumereye nabi da. Urenge washatse igishega. Yeah. Gasake nakubwiye. Nuko umutunze, nuko. Bagukubite. Imbabura. Ndakubwiye ngo uzibeho. Nakubwiye ko ushatse imbabura ngo washaka abagore batoya bike. Nakubwiye. Bajye bagukubita ahubwo. Ahubwo bajye bakogesha n'ibirenge. Izi donc koramo hano. Gasa. Izi nkovu ni iz'ifiriti se? Muvandi. Gasa. Muvandi. Nafuze amakariso. Umugore arakubita ukagira ngo Noza ibirenge. Naje iwawe. Ntibabizi. Umva, nababwiye ngo mujye Madame. kuvugira. Wa mugore we. Madame ibiki? Umva nkubwire wa mugore we. Oya tujye Umva nkubwire gasa. Bagirira misubizo. N'abagabo. Hari uburinganire nibwo bwadukora. Ngenda kubwiye ngo nkubure. Mwegere abayobozi, ubuyobozi bwegere Yego. abaturage. Mupira wa mugende Yego. mugitinda mugende mwirukanka. N'umunaniro madamu. Tugende. Tugende ukarenge. N'umunaniro madamu, n'umunaniro. Tugende. Tugende ukarenge. Unyirukanye n'umunaniro. Ngo barashatse. Tugende. Ubugore bwazatwicaza. Abo kwa mudugudu. Afurika amakariso. Byose byaranyobeye. Rebera umugore anyirukanye n'umunaniro. Wisi mudugudu uhetse umwana. Tujye tureka ibintu byo kubeshya. Be mudugu. Komera cyane. Baba we gasa yewe wowe ceceke. Mudugu uraho. Komera papa bito. No muri Ngo murareka. Komera gata. se mudugu umugore agiye. Byageze aho abagore barabazengereje. Eh? Umugore Nuko asigara rero ubwo ahetse namwe abana. muratenga abagore babategeye. Yihoraho we tugeze donaha. Yankubise yankuyemo urwagashya. Bavandi, mureke twikomereze. None se Ese Oya. Ese ubundi mudugu wadufasha iki Ntacyo mubu? twavugana nawe. mwumve imbere mwabicucu mwe tu. Dore yanditse na matera y'abana banjye. Wenda uzanyirukane mu mudugudu ndagiye. Mugende. Mugende. Ahubwo twari twahubutse uragende Undi tuzagaruka. se ubone ndagutoye. Uzaba Ariko bagutoye muri karayezi. waburanira. Ntabyo turegamo. Tugende badukubite ejo bazatwica.